rw'ibiyaga. Icyazama ngo tubane, ganyobwe ganyobwiwe nanka aye. Mukaruka, mukaruka. Ah, nakubonye n'abana banjye sha. Bambwiye ngo bazangurira telefoni. Telefone? Uzayibona. Niko? Ndakumva. Ah, ndabona wazanye n'abana banjye. Urababona? Cyane rwose. Uko nyine. Niko? Ariko niko munganye. Wowe nugiye kuzajya unsereza mwana. Niko? Karetse sha. Iki gicuma cyanjye ninde wakibahaye mukara? N'abana bawe bakizanye. Nibo bakizanye. Nibo bakizanye. Mana yanjye ko umukoko nzagire nako mukara kubu nunyanga. Sibo bakizanye babaze. Ko harimo inzoga nasumva harimo inzoga se. Hako. Niko sha. Reba unyambara ikote abana bawe barantuzugura. Tuzajye turya ibijumba ugende ugura ibisosi ngo ni inzoga. Umva nkubwire rero mukaruka. Cya ureka nkubwire. Ni inzoga. Waretse icyo gicuma gakutwa. Reka ninywere isosi y'inyama. Oya ntabwo Papa asigaye abyara inyama mu mwanya wo kubyara abana. Ariko siko n'aba bantu bagiye basize fone yabo. Nabakubita. Mukaruka. Mukaruka. Nabura Bigenze bite? Niki se kandi? Kise kabaye iki kandi? Ko wisaka se kandi hari ikintu ubuze? Ya telefone gitaye kwa kuri bonye. Ye baba we. Reba igihe tugiye kugira nta moto twabona gutega uki. Kamubwira sibyo? Nta moto subira ugenda urizana. Mugereza kwashaka kuri aho tujya kuri gare. Nta kibazo, nta kibazo. Ndaje mugereyo. Genda ngaho genda utebuke mama. Twari nkuba yanyishisha, yanyishe ariko. Ndamwica shaburetse. Icuma cyanjye batwaye mana. N'isupu yari irimo hariya n'imisosi naguze 500. Ibyana birayinyoye nta nubwo nari. Gashabata. Uyu mugabo azi ubwenge, umugabo ushyira isosi mu gicuma. Aye ndayinywa, ndayinywa. Ntaki karabonerewe sha abantu hari igicuma. Niwe wanyana y'imbwa. Nawe wanyana y'imbwa. Nakumereye nabi sha. Igicuma ni icyanjye. Umva, iki gicuma ni icyanjye urumva sha. Ukubite babibona. Iki gicuma ni icyanjye. Impanga y'Imana dore cyanditse izina ryanjye sha. Turica. Turicana uroborewe sha. Nakwica ndakurya. Uretse nkubwire. Sha karabone. Uretse nkubwire. Ureka gatoya sha. Igicuma ni icyanjye. Umva nkubwire. Hari izina ryawe urebaho. Karabone reka nkubwire mpe igicuma dore izina ryanjye sha. Dore ngira uko uribonye. Ndarinywera uko ndibonye none nawe. Kuri bonye. Reka ndamwica. Reka nica ya reka kuri bonye. Aho kuri wandetse sha. Kuri bonye reka kuri bonye. Ino nyana y'inga sha. Yakukubita sha. Kuri bonye katwumvikane kuri bo. Reka utica umuntu. Ndakumva. Bigenze gutwo nkusize mu rugo ugeze hano gutya. Iyi nyana y'imbwa ziraje zintwara igicuma sha. Kuri bo reka. Umuntu w'umugabo akira. Reka mwice. Dore nandenda gufasha abankubise bankomaguye. Reka bigenze ino nyana. Kibwire. Ino nyana y'imbwa sha. Reka mwice. Mbabariye. Kanamba. Kanamba. Amahane wagiye byagenze biti. Humura humura. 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 Ndegura ibintu bimeze. Vayo hano. Hagarara aho. Nkamenese mu nsoki. Oya, kuri wirwara. Kuri reka. Yagutica umuntu, Reka waretse nka Nakwaragije shaho bagabo. Nawa mumene. Zumukobetswa n'inkuba. Ubundi mupfuye, ubundi mupfuye kuri wowe. Kuri wowe ubundi mupfuye. Umusinzi w'umusirimu. Dore kuntu bigenze dore shira hasi wewe. Ubundi wowe mupfuye iki? N'inzoga ya. Reka kuri wowe, reka gutica umuntu. Zuri murapfuye. Iki gicuma kare cyakuribonye bagikuye. Kumaneke. Ibintu ni ibi. Ni bibi. Icyanjye. Reka nkamene batsokinyungu. Ngo ufite imbaraga zo kugora kuri wowe. Mena o. Ufite imbaraga sha. Kuri wowe. Dera ko ibintu bimeze. Yembwira. Ibintu ni bibi. Ushaka kurwana. Barankubise. Ushaka kurwana. Barankubise. Ushaka kurwana. Barankubise. Banze nkokinge nkamene. Amategeko nayo. Fashe igicuma cyanjye hasi nkwereke. Kuri wowe azagukubita utamwishyura numwishyura ndakwica. Suri mwene wacu. Reka nkubite uno musega sha inombe kwibicuma. Bazi cyasi arankubita. Oya. Amategeko uramukuta utakwishyura nakwishyura ndamwica. Reka nkwereke. Yibe kubitagira ukabiyimba. Kubitiyimba. Yewe ndaje. Reka nkore da. Danse sha. Reka nkore da. Reka nkore danse. Nicumu. No. Oh shit! Surprise, motherfucker.